Etienne mwana wanjye urakoze cyane kanjye nijya kwiyahura Mama, navuze ngo ugomba kwiga kwiga nibyo by'ingenzi kinzayanishe ubundi se kwa mama deni ko ntana ndiya kandi ntaranigaga ahubwo shaka amazi yo kunywa zose n'inzererezi zirwotsi ore ukagize ngo ntarya ushaka ngenda
Ibyo nabije. Mariyo mwana. Ah ah. Umva ngiye ngiye nkabishyigiki. Akajya akora ibyo mubwiye
umva yewe ndaramwirukanye uwo ngo warahagera ryari kugira ngo menye igihe nirukanira nyirashyamba umuhe nimero yanjye mpamagara burese gato ngira icyo nikemurira hano buretse yego urakoze mwana wanjye arabimaze umva nkubwire ariko wazanwe hano no kwirirwa wangiza ibintu by'umwana wanjye uzi n'ibindi ndavuze ngo none ahangaha nguhaye iminota ibiri uhita ugenda ufata ibyawe ugende nakurwaje inshuro nyinshi ibya mbere urasuzugura icya kabiri none utangiye no kumenera ibikoresho by'umwana wanjye kandi nta mugayo ntabwo mpamuza aho biba byavuye umva wumvise ibyo navuze ntabwo uriho ubyumva uracyahagaze uravuze ngo nijye ubimenye uravuze ngo nijye ubimenye ibyo navuze wabyumvise ngiye muri salo nguhaye iminota ye uhita unsanga unyereke ibyo ujyanye kutanye ibi bintu by'umwana wanjye urumva wabyumvise uko mvuze ba bose umaze kumara ibintu byawe urabubaririra mwige ndavuze ngo none ahangaha nako nta n'urubanza mfitanye nawe ibyo navuze wabyumvise wimana nayo mazi se n'amazi urashaka gusiga uyamaze nakubwiye kandi ngo usange muri salo uzane n'ako gakapu kawe ndebe ibyo wibye kuko ndabizi ntabwo wagendera ndangira umugore w'umwana se
nshaka kumwirukana ndumva nshaka kwamwirukana kandi ntabwo yatenda adafite umugore umugore reka burya umwana wanjye nandi waha nuko nyine umubwire ko ari nimero ya 34 kaje yego sawa muvandi ariko rero ugiye uze kunsura wahageze nimero bakubwiye wazibonye okay wahagaze aho ngaho ndaje magusa okay so ariko amugore uba muzima ariko ni impunguzi koko ubu ngubu uramugaruye umukozi nayo nirukanye none uramugaruye uraseka susaho kuba mpari ndi nkunguzi wowe ubu kubanzanye umukozi ubu uravuze ngo ndi nkunguzi ubu kubanzanye umukozi wanjye utari ufite icyo atwaye wirukanye none se niba udashobora kubaha ibyemezo umuntu wakubyariye umugabo afashe ubwo uri umugore nyabake kuba umugore no kuba ufite amakosa nk'ayinguru nyine kuba umugore kubyara byarakunaniye ntushobora no kubaha ubu ushoboye iki mama uzi igihe nahereye nkubaha noneho wabije igihe kirageze basa mumenye ko urunangira urugo rwanyu rufitemo ijambo urugo rwanyu urugo rwanyu ngo bigende bite nakubwiye ngo uyu mukozi simushaka ngaha kubera ko mfite impamvu namwirukanye kandi niba wumva udashobora kumwiruka murajyana mama nta magambo numva menshi njijaka kuvugana na kurara murajyana sigara ubyiganiza umva genda ujye kuzana biriya bikapu uyu mukozi nari namwirukanye none umugore wawe aramugaruye ariko umenya njye naraza naraherekeje ababyaye nk'ubu ngubu nta kintu ushobora gukora bigakumira ariko se mama mama miki urambaga ibintu byose bizahinduka amatiku muri uru rugo koko uravuze ngo ngira amatiku wa mwana ko nakubyaye ntakurera ugakura ugize umbona na matiku abaturanye bajya bose ntibanyuwe ase kuki wanga umuntu ukubwiza ukuri kuki wanga umuntu ukubwiza ukuri ni ukuvuga ngo umuntu niba avuye ahangaha ibintu byose urahita ubihindura ntabihindura iyo mbonye ikintu kitagenda neza agomba kugihindura kuko njyewe narakubyaye urabizi kandi urabizi ko nakubyaye ntabwo nakubyaye bihakane bwangwa kuba warambye ntabwo bisobanuye guhora unetereza
Je n'umugore wanjye tubanye neza muri urugo nta kibazo na kimwe dufitanye ariko kuva waza muri inzu nta mahoro namba nyigira kugeza no gusora umukozi ukamwirukana uriya mukozi yakoze iki uburaje ushinje ko ari gihe natumye atabyara uburaje ushinje uvuga ngo ni gihe watumye atabyara ibyo byo ntabyo mvuze nta nubwo mbigushije none umugore utabyara amazi iki atanubaha nyirabukwe mbwira oya mbwira ntsinka kubaze ngo nurangiza uhumeka bitampaye agaciro subiza ase mama ibintu uko nabikubwiye koko urajya ngo wambwiye iki wambwiye iki urubyaro rutangwa n'Imana mwebwe nta mana mugira rero mujye kwa ryangombere bimenyekane bimenyekane mujye kwa ryangombere niba Imana ntayo mugira uyu mugore njya kumushaka ntabwo ari wabigeze mu ruhare yabigeze mu ruhare nyine ariko none se niba atabyara nabigeze mu ruhare nyine ariko uyu munsi noneho icyo namuzane ntagikora mwirukana ndashaka ko mwirukana wanyumvise cyangwa ntunyumve ushatse wareka amatiko genda abona ikintu cyaba cyiza ari uko wakigendera ukaduha amahoro igendere rwose wisubirire mu rugo ariko byibura ndebe ko nahumeka kabiri uramwe musubire mu rugo ngiye kuba muri iriya nzu jyenyine maze muri iriya myaka yose Etienne mwana wanjye urakoze cyane kanjye nijye kwiyahura mama reka mubwire oya ndagenda kwiyahura ibyo ushaka gukora byihorere rwose ibyo ushaka gukora byihorere oya ndagenda icara hano wenda nushaka nuzagira ahantu ujya ariko se mama nk'ubu ngubu koko uramutse uduha amahoro tukabaho neza wabi none se kuri uvuga ngo ntakumva nawe iki ubu nsinkwe gupfa amavaho niba ushobora gusobanura ukambwira ko ndiho nkubuze amahoro narakubyaye narakureze uru ruhinja ukaba uriho mbwira ngo ndakubuza sinkwiye gupfa nkavaho umukecuru ko yanjye ari muzima nkaba ndasigaye afite amatiku nk'ay'abana mama